Muraho guys, uyu ni wa mukobwa wanyu Riva. Tubibutsa ko ari essence TV show. Uyu munsi twagize amahirwe cyangwa umugisha wo kubana n'umubyeyi wacu dukunda. Twibwire ikaze muri studio za essence TV show. Amazina yanjye banyita Batagaramba Floride. Nabivuze ngo aravuga buhoro. Amazina yanjye banyita Batagaramba Floride. Ikaze Batagaramba Floride. Muri studio za essence TV show. Uyu munsi watuzaniye iki? Tugiye kuganira kuki? Uyu munsi tuje kuganira ibintu bijyanye n'abizara muri iki gihe giheruka. So murakoze cyane. Uyu munsi tugiye kuganira ku bakristo b'iyi minsi cyangwa mu gihe cya nyuma cy'imperuka, si ibyo ngibyo? Hanyuma rero turamwakiriye cyane abakunzi bacu, muze nimumukunda mutubwire muri komenti, tuzongere tumugarure atuganize. Hanyuma tutarajya kure, ese ubibona gute n'iminsi ya nyuma y'imperuka, cyane cyane nyine urubyiruko ubona rugenda gute, biba bimeze gute nyine nk'imboni y'ijisho ry'umuntu mukuru, nyine ureba ukavuga ati ibi bintu ndabibona bimeze gutya, ni gute ubibona gute nyine? Urubyiruko rero rw'iki gihe rwo muri iyi minsi turimo ko ntabwo wamenya ukuntu rumeze, kuko nta nubwo baba bazi iyo bari kujya. Uba bimereye nk'uko waha umuntu rayidi ukamujyana ukamugeza ahantu akareba imikino runaka agataha. Uba bumva ari nk'imikino, ntabwo bazi iyo bava n'iyo bajya. N'abakagombye kubabera intuza umuyoboro akaba ari abantu bakuru, akaba ari abanyantege nke. Ubwo rero urubyiruko rwo ntitwarugaya cyane, kuko natwe bakuru ntabwo dukomeye mu byo twizera. Ya nyine ubushize hari ikiganiro nakoresheje nakoze, ariko nanone ndi njyenyine nyine. Ndi kuvuga nyine ubuzima bw'aho muri Amerika ku bantu nyine badakijijwe cyangwa batemera Imana nk'umwami n'umukiza wacu nyine. Kuko iyo umaze kumenya Imana ukamenya uko ari umukiza, ukamenya ko ibintu byose nyine ari we ubu dufite, mbese ahanini ari we utugenga mu bintu byose dukora. Nakoze ikiganiro nyine ndi kuvuga ngo nyine biragoye nk'iki gihugu twabaho tudafite Imana, kuko nyine nk'uko ubivuze abantu nyine mbese ni nko gukina. Kandi nyine kino gihugu turimo amategeko yacyo ari hejuru, hahandi udafite Imana sinzi n'ukuri uko biba bimeze. Rero ubu nyine nta nk'umuntu mukuru uratugira inama, so uragira inama ahari urubyiruko dukurikirwa n'abantu benshi batandukanye, ababyeyi, abapapa, abana, urubyiruko bose baradukurikira. Rero wowe mbese ni gute twakwitwara n'ibi bihe bya nyuma nyine, kugira ngo Imana ize nyine ibe umugenga wacu, mbese utugenga mu bintu byose dukora? Ntabwo wagira umuntu inama atayikugishije. Burya kugira umuntu inama ni uko aba yagukeneye akakubwira ngo ikintu iki kirananiye, mbwira ngikore nte nifate nte. Kandi urebye nanone natwe abantu bo muri iki gihe natwe ntabwo dukomeye mu byo twizera ku buryo twafasha abandi. Se ndabangana nkange utya ntangire gukora amakosa agaragara ari njye ugayisha abana baza kungisha inama, kandi njye uri kugaragara nabi kuruta ahubwo abana. Noneho rero abana ntibatugisha inama ahubwo baratugaye bo bagakora ibyabo, kuko yabona akabona tukababwira ngo kera twarizeraga, ngo kera ngo twari abantu bakomeye mu by'amadini, ngo kera ngo twari abantu bameze mbese
batahajuru dukeneye kujya mu ijuru ako batugenzura mu migenzereze yacu bagasanga tutabirimo neza ntabwo abana bikige bakeneye ko bijya tubabwira ubwo bakeneye kujyana vision yabo kuko bumva bashaka kujyana iterambere ruhubu ngubu ibyacu niyo tugerageje kubabwira nkiyo twihase twe tugashaka kubabwira batubwira ko twego twizaraga ibyo tutazi bakabizera ibyo bazi byacu bakabicirigeze kandi natwe aho twagereye nahanga turabeshya ngo tuze imana ugasanga tutagihagaza mu byo twizera ugasanga turi kure mbese ari ugupfa kubivugisha umunwa ariko umutima uba uri kure none se waba utishoboye ugashobora undi rero ntabwo abana batugisha inama kuko nta mbaraga dufite tugaragara nk'abanyantege nke ariko twagera nk'ahantu kuri kamera tukavuga imana tugaragaza ko turi abantu buzuye umwuka tugaragaza ko turi abantu bazi ibya Yesu rero ntabwo abana bacu ntabwo mbese muri make ntabwo bafite inama batugisha kuko ntabwo bazi ibyo twizera ibyo ari byo rwose ngo tutabihagazemo okay murakoze cyane ariko nyine hari inkungu nkatwe turi hano tukaba turi kuganira si byo nyine mba ndi kuvugira abantu benshi cyane cyangwa ndi kubariza abantu benshi cyane hari igihe nkubaza ikibazo n'umuntu uri hari udukurikiye nyine agakuramo isomo uratubwiye nyine ngo n'abantu bakuru musigaye mukora ibintu nyine nkatwe abana twabarebe tukabona tutazi nye tukabona abandi tutakurikiza ibintu byanyu ariko ibyo ari byo byose ufite inararibonye ibyo ari byo byose umaze igihe kinini hano muri Amerika umaze kuhabona sibyo uzi amategeko yaho sibyo reka dufate abantu byibura ari buze kureba iki kiganiro cyacu wenda ari muzima wenda atanyweye wenda atafashe droge wenda afite ikibazo wenda arababaye cyane wenda arahangayitse urumva bitewe n'ubuzima uko tubona Amerika hari umuntu ukunda kuvuga ngo Amerika uko yitwaye ni kwigutwara koko ni ukuri Amerika iyo uhageze ugashyira ubwenge ku gihe ubaho neza Amerika iyo uhageze ntugurukana n'ibiguruka ukaraba icy'amategeko agusaba niyo amategeko agusaba kudahohotera mugenzi wawe ntumuhohotere niyo amategeko agutegeka kudatwara ku muvuduko urenze ntubikore niba Amerika igusaba kudatwara wanyoye ntubikore ukubahiriza ukajyana nayo uzakiramiramo ariko niba umara gusoma amacupa yawe angahe ngo nibwo mbonye kamara ngo ngiye kwikubita kuri vora wagira ingorane ukagonga nk'uko n'umuzima yagonze ariko bagasanga uri guhumura w'inzoga kaba kakubonye noneho wa mwana nawe ingorane dufite nyinshi hano muri iki gihugu abana bacu ntibagikunda gusenga hari n'abakuru babivuyemo ariko abana bo byashije usanga ugasanga mbega abana barakonje bakakubwira ati wirwa wirukanka tukabona mbese usanze ijuru ntarihari se ko naherekera nk'ubuntu ujya kwirukanka mutari warangiza gusenga kandi gusenga ntibirangire erega gusenga ni ukurya nk'uko umuntu arya na saa sita na nimugoroba ukaba ukeneye kurya mbese mu gitondo niwe wari kugeza isaha utari warya wakumva umerewe neza none se niba ejo warariye uyu munsi ukaba uri utariye wakumva wishimye gusenga nako ni uguhoza kugeza igihe tuzagira mu ijuru tunagera mu ijuru icyo tuzakora ni ukuririmba no gusenga nta kindi rero niyo mibereho gusenga ni nk'uko ukeneye kumva impagari mbese ni ukumva impagari yawe icyo ukeneye ari ubuzima hose ubwo ushaka bwose uba uhagaze mu mana neza ugatitiriza n'ubwo utaragera ku rugero ko ntusibe gusenga kuko gusenga ni ubuzima waba urwaye ushoboye gusenga wasenga waba ubabaye ushoboye gusenga wasenga bavuga ngo ubabaye nasenge ngo wishimye naririmbe ariko muri ibyo byose yuhamanya n'umutima wawe kufite ibyiringiro kuri Yesu uko byaba biri kose impatanwa zose wanyuramo imibereho ya mbere ni ugusenga niyo wabona amafaranga ariko udafite umutima unyuzwe ntacyo amafaranga yaba amaze
niyo wabona ibintu byinshi nkuko ubuzima buri kubizana ariko aba wanga iby'Imana ntabwo uri guteruganisha uko byaba biri kose igihe cyo nasabira abantu no gukunda gusenga ukabikunda ukabikunda ukabikurura ukabyihatamo niyo wagira ibigusubiza inyuma bigushaka gutuma utajyayo wowe ukikwego nagiye basengera gusenga ni ubuzima buryo iyo wagiye gusenga mbese ko dukora ibyaha dusenga turamaze tutasenze no twakora ibinganike ko dukora ibyaha tukabaho turi abanyabyaha dukora amakosa menshi dukubitana n'abantu tukabahutaza abandi bakaduhutaza tukarwana tugagaragurika turamutse tutajya noneho byagenda bite gusenga rero ni ubuzima njyewe umuntu usenga numva rwose arimo neza uko byaba biri kose ntabwo nta muntu ukunda gusenga gusenga ni ubuzima wagira amahirwe akunda gusenga mana ishimwe uvuze ikintu cyo gusenga yibuka akantu ari umuntu mu mesaje ze nabajije nyine twaba dukorana ndamubaza se mbona ujya gusenga mbona uririmba mbona ugira ute ariko wazana mu kazi nyine tukamera kimwe nyine ugatukana ukagira amahane gute ni gute ubifatanya arambwira ati kujya hariya ubu ujya kugira nyine wibagirwe ibibazo nangwa stress zo mu rugo kuyindi hari urasirimba wumva ijambo byibura akanya gato ubu umeze neza ariko se shahu ijuru ubona twarijyamo ijuru riragoye kuribona ese nk'umuntu ufite imyumvire nyine imeze gutyo akumva nyine kujya hariya ko ari ugutamporeza kugenda nyine bamurebe ko yaje wenda gusenga nimba hari imyenda yandi mishyashya yaguze aba ayitenemo ajye kuyerekana bitari ku mutima we wenyine nk'umuntu nyine wamugiriye inama cyangwa nyine wamufasha iki njyewe rero numva gusenga ntacyo bizangezaho umva ko gusenga ari ukubura iyo ngororera umwenda wanjye mfite mushyashya nkumva ko gusenga ari ukujya guhura na za nshuti zanjye nanawambara nkawujyana muri woromanti navayo nkawubika nkajya muri kampani nanawambara nkagenda muri kampani nk'ukenyereye hejuru y'ipantaro najya muri kampani nkawubika nagakwagaruka nkwambaye kuko niba numva ko gusenga ari ukubura iyonjya ko naguze iyonjya ko nshaka kujya kugwa mu rusengero mbese ngo ni ukujya mbese oya ugomba kujya wumva ko ari ubukiriro ntabwo mu rusengero abantu bapfira ubwo nibo bakirira ntabwo mu rusengero ari amaburakindi niba ari amaburakindi najya no muri kampani ngakorera ya mafaranga kuko amafaranga hano barakora ku cyumweru hano barakora ku isabato kugeza igihe cy'umuntu cyose kirangiriye barakora ntabwo rero nabura icyo nkora ngo njye kugorora umwenda wa mwenda nawujyana rwose nkajya nkujyana aho ngiye hose nkajya nkukura mba naraguze ntabwo baba baranguze ariko se ngiye gukora ibintu bitanyuze ariko sinzi ko umuntu yakumva atanyuzwe no kujya gusenga ahubwo njyewe nisabira abantu banyumva nubwo tutarangije wenda ukaba ufite ibintu byo kumbaza njyewe umuntu kugira ngo tugirane amahoro bajye bambaburira banjyane mu rusengero uko byaba biri kose njyeyo nubwo ndi umunyabyaha njyeyo wenda hari igihe nzagera igihe umutima wanjye wezwa kandi n'ubundi icyo mba nshaka mba nshaka gukura ntabwo mba nshaka guhora ndigikure mba nshaka kugira ngo mpinduke ariko nari kujya njya kugorora imyenda ntabwo mba nabuze aho nambara abantu ngiye kwambarira njyewe mba nshaka guhinduka ntera intambwe niba uyu munsi numvise ko kugorora umwenda atari byo njyewe noneho ngambiriye gusenga ntajye kugorora umwenda niba numvise ko ntabwo ngiye mu rusengero mvuga ngo niyo ndi burare ndataha muri rwa rugo navuyemo ariko jyayo ukeneye gukira wowe kujya wabuze iyuye ntabwo najya kubwo kubura iyonjya pe ntabwo rero kujya bajya babuze iyo bajya niba bumva kubura iyo bajya aricyo kibajyana gusenga bajya biga no mu makampani arahari kandi amafaranga turayakeneye da ya murakoze cyane ni ukuri tuganiriye ibintu byinshi gayizi mwabyumvishe iyo abantu bose barafite imitima nk'iyo y'umubyeyi mva ese yakabaye producer
ukazayumva ko kugira ngo ukirenye ni ukujya mu rusengero ukihana ibyaha ukumva indirimbo ukaririmba umva biba bimeze neza cyane sa rero reka tumushimire cyane tunasezera tugeze ku musozo wakoze kuza kudusura kuri SS tubisho tuzagaruka tuganire kuko ufite ibintu byinshi wabwira abantu byinshi cyane ariko reka dusoze bura naho ubutaha reka rero nawe usezere abantu twari turi kuganira bari badukurikiye rero nizere ko ubu ngubu turi imbere y'amaso menshi atureba twe tutareba ariko mu by'ukuri wa mugaragu w'Imana wavuze ngo ashaka gukora ibyiza ngo bikamutange imbere nanjye numva nshaka gukora ibyiza ariko kubera ndi mu isi y'ibyaha ngakora ibyaha icyo nabasabira mwese abandi banabanyumva ni uko twajya dukenera kujya mu rusengero tugiye gukirirayo ntitugiye twabuze iyo tujya mu rusengero hari ijambo ry'Imana rivugirwayo mu rusengero havugirwayo byinshi byo gufasha imitima yacu tujye dufite inyota n'inzara nk'uko tugira inyota kujya mu bikoni kureba ibyo duteka ngo turye nk'uko tugira inyota yo kunywa amazi igihe tunyotewe tujye tunyoterwa n'ijambo ry'Imana ritubere ubuzima nibyo njyewe nakwifuriza abantu batagikeneye kumva ijambo ry'Imana bakumva ari kujya gutembera abajye bajya mu rusengero ategeye gutembera ubwo bagiye gufashirizwayo icyo nabifuriza amen ese tubishe tubibutsa mwakoze naho ubutaha ku mukobwa wanyu uri bumwe bye guys bye.